tujyamo turareba dusanga ko ku mugore yumye ari aho ngaho kuri icyo cyumba yarapfukamye nakwenda mu ijosi no hejuru ku muryango oya yarapfukamye hasi ntago yanaganaga ibyarangiye rwose ubibona ko byarangiye ni mu mashusho y'abaturage amagana baturutse imihanda biganjemo abatuye mu kagari ka Kanyangesi aha bahagaze imbere y'urugo rw'uwitwa Hakizimana Ivani ahazindutse havugwa inkuru y'icamugongo yuko ngo umudamu we babanaga mu nzu yaje kwiyambura ubuzima yiyahuye akoresheje umugozi mu kuhagera umugabo we mu gahinda kenshi ndetse n'amarira ntiyigeze yifuza kugaragara mu itangazamakuru gusa amakuru yaduhaye inyuma ya kamera yadutangarije ko uyu mudamu we yaramusize mu rugo agiye ku muhanda ngo yagaruka mu masambiri n'igice agasanga yamaze kwiyambura ubuzima yimanitse mu mugozi ndetse ngo yashizemo n'umwuka uyu mugabo akaba ariho yahereye atabaza abaturanyi mu kuhagera natwe twaganiriye na bamwe mu baturage bahageze mbere badutangariza uko basanze bimeze noneho rero ngiye kumva numva umugabo aravuze ati ubu avuze induru avugeje nduru ubwo narindi mwinabiro ndese ndi kugira kwiyuhagira nari mfite kana gatenge mfite n'ishujipe ubwo noneho mitambiye njyambara ubwo narindi gukara mu inseka byatugwiririye mita nambara gashujipe nkubita igitenge mu mabere n'uwambonye abikubwira noneho umugabo induru biranga nibwo yavugaga kugira ngo mbyumve neza tubyumve neza bo munsi y'umuhanda dore ntuyaho ngaho mu myumbati aravuga ngo umugore wanjye ngo peti ngarapfuye nase ngira igihunga mpita ko nambara kagatenge mu mabere n'ishujipe yonyine iyi myenda nayambaye nyuma abantu bahageze nuko ubwo ngubwo ndagiye yari ari hano mbese ndagiye ngezeyo arambwira ati niwe anyifatiye akaboko arambwira ariko mu gihe cyo kumbwira namubwiye nti bigenze gute apfuye ate muri uno museso umuntu mwararanye apfuye ate ni sinibaza nti n'ishyano ritugwiririye ubwo nagiye nabuze imbaraga noneho ndagenda ahita mfata akaboko ubwo nari nanze no kwinjira mu nzu ati ngwi n'umuntu yumye kera ubwo nagiye mu gihe nkigera hariya muri korodoro ye data we ati nguyu hano nuko murebye nsanga ubwo namurebye gusa mbese narindi hano muri korodoro mbese nyine muri cyumba cyinjira hahandi yarare noneho rero ntibisi nibaza we n'imana yo mu ijuru nahise nsohotse mpita njya kubwira umusaza witwa Gaforomo byanananiye ni ukuri nuko nahasanze umukecuru witwa Serugi nuko ndavuga nti yewe data we nimumbwirire epfo mu rugo kwa Gaforomo ko Beti apfuye nabo byababereye igitangaza nanjye mpita ngaruka ngana muri zinurongo zo haruguru hari abo nasanze ku muhanda barimo kwigira ku gakire nuko ndababwira nti yewe nti Beti arapfuye umugabo avugije induru none ahangaha ntindeba n'ukuntu nambaye ariko njyewe mugezeho nuko nabibonye abaturage bose bari bacitse ururondogoro bitewe nuko ngo nta na rimwe bigeze bumva uyu mugabo ashyamirana na nyakwigendera abantu turaturanye dore inzu yanjye n'iki ariko kuva duturanye mpamaze imyaka ibiri sinumvaga intongane zabo umugabo ntiyanywaga inzoga n'umugore ntiyanywaga inzoga basaga nk'aho ari abavandimwe rwose nta kindi nababonye nukuri imana yo mu ijuru irebe n'akaboko kanjye k'iburyo bari bameze nk'ababyara nta umva nta waciraga hasi urumva ahubwo twaravugaga tuti abantu bagenje nk'aba rwose ijuru ryatahwa ntabwo nari nakabona amacancwagwa umugore wiwe kandi urabona ni umuryango ku muryango uko dutuye twari mwaramutseho mwiriwe bahari babaye bagaragaye ubundi bari mu mirimo rero abariya abantu bo bavuga bati satani baho ni satani yaba yamuteye naho ntawagira umujinya wo kwiyahura niko mbibona rwose n'ibihe bya nyuma iyo nzima Jean Claude umusigire w'aka kagari ka Kanyange si nk'umwe mu bari batabaye nawe yadutangarije ko aba bombi bari basanzwe babana mu mahoro nubwo biriya abari icyemezo cya muganga uri buri butange umwanzuro wa nyuma ariko iyo ukurikije amakuru ava mu baturage mu mudugudu bose bigaragaza yuko umugore n'umugabo nta kibazo bari bafitanye cy'amakimbirane habe na gito
ndetse n'ababyeyi babo haba ku ruhande rw'umukobwa haba no ku ruhande rw'umuhungu bagaragaza ko nta kibazo bigeze bagirana uretse icyo ku babyeyi b'umukobwa bagaragaza ko mu minsi yashize nko mu kwezi kwa mbere yagerageje ngo kujya kwiyahura ahantu mu cyuze pfiriya avuga yuko ashobora kuba ari amadayimoni yamuteye ariko ntiyigeze abimenyesha ubuyobozi ariko ukurikije amakuru ava mu baturanyi umuyobozi nyirizina agaragaza ko nta kibazo na kimwe bari bafitanye bityo rero nubwo bigoye kwemeza ko yiyahuye dutegereje igisubizo cya muganga ubwo ntumva aricyo twategereza nk'umuntu ubifite mu nshingano kugira ngo Uyu nyakwigendera yaramaranye n'umugabo w'imyaka igera ku 8 akaba yasize umwana umwe w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 3 naho kubigendanye no kwiyahura byo abaturage bavuga ko atari ubwa mbere ngo yarabigerageje ko bwa rubwa kabiri yaragerageje kwiyahura ariko bwa akaba yahise asiga ubuzima ugiye twaturutse muri uru rugo umurambo wa nyakwigendera abaturage bari gukusanya amafaranga ngo bawutegere imodoka woherezwe ku bitaro bya Kiziguro ubashe kuba wapimwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Ni gahunda yo kwibuka abanyaruganda yatangijwe n'urugendo rwo kwibuka rwahere ku kagari ka Ruganda mu murenge wa Kamembe rugana ku rwibutso rwa Kamembe rusorezwa kuri stade ya Rusizi aho biyibutsaga inzira y'umusaraba banyuzemo muri hamwe habumbatiye amateka yabo harimo urwunge rw'amashuri rwa Gihundwe ku cyapa ndetse na yitwa Mukadasomwa Aho bahuye n'abajandarume maze babicaza hasi babarura abagabo barenga 400 badashyizemo abagore n'abana batangira kubica abo batishe bakabatema abandi bararokoka gusa ngo baje gukomereza muri stade aho ngo bagiye bakoramo bake bake bakajya kubicira yitwa mu gatandara ubu ni mu murenge wa Mururu undi kuva ku ruganda ugera hano na ahantu hatari kure cyane ariko bitewe no inzira y'umusaraba twari dufite iyo kuburo kugenda wisanzuye yagiye wagenda gukopakwepa kugira ngo ugere ngaha byari bigoye cyane hari yari serere Uganda igitero cyashyikiye bwa mbere muri serere Uganda cyashyikiye iwacu ni njye cyashyikiyeho wa mbere banyirukaho banyirutseho nyura ku irembo mu rugo kuko nari bari nari muriye nacyo haruguru y'urugo manutse ku irembo niruka mura na mama na mushiki wanjye bamanuka inyuma bo babica inyuma yanjye nange bari kwirukaho tubanza guhangana nabo tugenda twisha mu gihuru tugera gute ariko biza kugera aho turananirwa tunaniwe turara inzarira turya tugera gute turabona kuko nta kundi turavuga tuti twumvishe ko hantu hari ubuhungiro ari muri stade no muri groupe ubwo baziraza zimaze kuza preferaza hageze ati ndashaka ko mumbwira ukuntu muri ahantu muri kwice twe turi guhunga muhunga iki nko muri n'ikivuko cyabanze muri kujya he turavuga tuti noneho basi byaturangira ubwo atera grenade nkuko mwabyumvishe aho isiri interahamwe yarazanye ko yarazihaye n'imipanga yarazihaye umwe ingofero undi pantaro undi gishati cya gisirikare kugira nabwo ubwabo badatemana baraza rero batangira kutwica ngo bamaze ba igihe abagabo ba mbere nibo bashyize imbere barabica abana nabo bagiye hagati abagore nabo basa nk'abajya inyuma ubwo njye sina kubera urusaku rwari ruri aho ibindi bihageze bankusubira mu mutwe bangezeho bankusubira mu mutwe sinamenye ibindi bongeye gusigara bakora Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda 94 bo ku Ruganda bavuga ko batahiranwa n'agahinda kuko ngo bamwe bashubutse amashami bafite imiryango ibakomokaho abandi barakataje mu iterambere nkaba nabonye umuryango mbona abana nabishimira Imana kandi nkabangira gutya nkabona n'ikintu narye nabyo nabishimira Imana bikesha n'abayobozi na Leta y'u Rwanda nabona ndi umuhinzi muri make rwose navuga ngo mbayeho ntagira akazi nari nsigaye urumva nababwe ko nari nsigaye ndi jyenyine nahise nshaka umugore ubu maze kugira abana ibyo rero nabashije kubishyurira kugerageza kubishyurira navuga ko ari cyo kintu nagezeho cyo kuba mfite umuryango kandi ni umuryango mbona uzagira ejo heza
ku mwana yabashije kwiga nubwo amashuri atagishira ariko ayibanzeyo bari bamwe bari kuyiga abandi barayarangije kandi rizera neza ndashidikanya ko bazanakomeza kubera ko dufite igihugu cyiza kitushyigikiye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe Yakaremye Jean Pierre avuga ko kwibuka neza ari ukwihesha agaciro kandi asaba abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi gukora bakiteza imbere. Kwibuka tugomba kwibuka kandi ni byiza ariko ntiduyarangwe n'agahinda. Kwibuka rero twiyubaka, kwibuka twubaka imiryango yacu, kwibuka twubaka imibereho yacu ku buryo igihe icyo ari cyo cyose n'uwakwiciye abawe ajya kubona abone ko uri umuntu ufite agaciro. Kwiyubaka bivuga kwihesha agaciro. Nugira agaciro, nuba ufite ubuzima bwiza, nuba ufite amahoro, nta kibazo ufite, umuntu wakwiciye azajya akureba abone nta kintu yakoze. Niko kwiyubaka kandi bitanga amahoro, bituma wumva ko uriho ariko ukanaberaho n'abandi bawe bapfuye. Uretse kwibuka Abanyaruganda muri gahunda bise Ruganda ntukazime baremeye umwe mu barokotse utishoboye ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kamembe rwemerera barokotse amabati 60 yo gusanura inzu zabo zibavira hano ku Ruganda. Akimana Ernest BTN TV i Rusizi.